Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. Bibagote, bibatwikire, bigumane namwe iteka ryose. Ntihagire ikintu na kimwe utekereza kubura. Urahagijwe muri byose. Urujujwe muri byose. Mwizina rya Yesu Kristo nta hantu utuzuye kubera ku Uwiteka huzoza mwizina rya Yesu Imana ishimwe cyane icyo nicyo wagizwe cyo icyaremwe gishya mu Baroma gishe mu Bakorinto ba kabiri gishe cya gatanu 17 umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya waruzi iki cyaremwe gishya kimaze kuboneka Imana yari imaze kubona inzozi zayo zisohoka kuko in fact yashoboraga no kuruhuka ikavuga itoke ndemye nshyizeho ikiremwa kitakiri umuntu usanzwe ahubwo wivanze nanjye ibisigaye bigiye gukoreka bigendeye ku mabwiriza n'amategeko y'icyo kiremwa kuki kuko ngikoreramo rero mwibutse ko iyo Imana yivanze nawe no kugira ngo ihinduke isoko y'ibyawe byose, ihinduke isoko y'ubwenge n'imbaraga n'ubushobozi bw'uburyo bwose. Ntabwo ari wowe noneho wenyine ukibikora ibyo bintu, ni Imana iri kubikorera muri wowe cyangwa ibikora nkawe. Ubundi iki kintu mubona urabona nko mwitangiriro, iyo uri kwiga mu gitabo cy'itangiriro. Mu gice cya mbere tubona ko Imana yaremye umuntu ndetse iramubwira ngo atware byose ategeke. Ariko tubwirwa ko nta kintu hari ikintu kuki umunsi wa mbere Imana yamuremye yarabanje na rema irema ibiti yabanjire mu mucyo mucyubaho itandukanye amazi yo hejuru no hasi bigenda gutyo yamwihita humutse ahandi na ahumutse yitubutaka ahandi yita inyanja Imana igenda irema irema ibiva irema inyamaswa ibiguruka bigenda mu nyanja ariko waruzi ko umunsi Imana yaremye umuntu n'ere ibyo bintu byose yaremye ariko imaze kurema umuntu iraruhuka kuko niwe wa nyuma yaremye imaze kumuremura ruhuka ndagira ngo wibaze ikibazo guki Imana yaruhutse imaze kurema umuntu ku munsi wa gatandatu Imana yamuremye ku munsi wa gatandatu wakurikiyeho niyongeye kurema yahise yituriza uzi impamvu nawe reba ibyo yahise imubwira nyuma iramubwira ngo nagende atware ibintu byose abishingira ingobyi ayitunganye mbese imuhaye ubutware bwose n'ubushobozi bwose gusana bisa nkaho bavuga ngo co-creating with me this time kuri inshuro nabwo ngiye kubikora nkanjye nshaka ko tubikorana ariko ubwo ndakudereze nsa nkaho nguhaye ubutware ngo ibyo bintu bikore mu izina ryanjye cyangwa nkanjye nizo gituma Imana yaruhutse yari imaze kubona umuntu so he knew yari ibizi ko none ibikurikiye aho byose byoroshye kuki ububasha bwayo n'ubutware bwayo buri muri uwo muntu so ikavuga iti aho iraruhuka ku munsi wa karindwi iregama kandi ira izana ibintu byose ngo imbere y'umuntu kugira ngo abone uko abyita umuntu arabyita Imana ikavuga wow ni byiza ibi bintu God rest Imana uzikiruhura n'ukuba yamaze gushyira ubutware bwawe muri uko kugira udasanzwe kukigukunda cyane ikabizi kugushyireho ibikurinda byose bikubaka byose bigutunga byose bigufasha byose ikavuga amen tekereza turabwirwa ngo ijuru n'isi nibirimo byinshi byose birangira kuremwa tukabwirwa ngo ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yayo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko ari we Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose ariko tekereza ko nta kintu cyari cyakabaye ku isi kandi ngo icyatumye nta kintu cyari cyakabaye ku isi ngo ko
umuntu yarataraboneka nuwe ngo imvura nago yari yakaguye kwisi imvura yari itaragwa ngo imeze ituma imyaka imera ngo izimavu ngo umuntu yari ataraboneka ngo utunga ngo akorere ubwo butaka umuntu amaze kuboneka imvura nibwo yaguye. So hari ikintu kidasanzwe cyabayeho kuko uyu muntu abayo kuki kuko Imana ariko yabishatse ngo twari rwawe rugaragarire muri uwo. Now Pauli cyari kutubwira none ukirenze ikinkubwe zitabarika waratubwira ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo abahindutse ikindi kiremwa. Ni gute Imana itaruhuka se iziko hari ariko byibuke ntabwo hari nkayo yicaye ngo ikurebera hakuryo ya iziko iri muri wowe. Ikibazo ni ikintu niyo bamvu byanditswe ngo uwiteka ari mu ruhande rwacu umwisha wacu ni izi neza ko nta kibazo none hingiga irakomeye umuntu wese yari muri Kristo. Naravuze ngo ntugire ngo ni ibintu byoroshye uzira ijambo ryo rikomeye nko mwisi y'umwuka uziyuzi kuno kuri uko ibyanditswe biravuga ngo nagi intwaro zacu nago nubwo tugenda mu buryo bw'abantu nago turwana mu buryo bw'abantu nago turwana ngabo intwaro zacu zigira imbaraga imbere y'Imana zikubita hasi bamwe byose n'ikintu cyose kijeje kurwanya kumenya Imana. Hari ikintu kimwe ukwiye kumenya mwisi y'umwuka uziyo wiyiziho kuri muri Kristo uzi ko ubuhagaritse wa restinze ubufashe mpiri ibintu byose byidegembyaga ku buzima bwa iki kintu gusa kukimenya kuri muri Kristo ukajya ukibona ukajya wugenda ukibwira wibonamo uziko ibyo ubwabyo bihagarika uzabirebe you know nkuko navuze ni ibintu byinshi bitubaho nuko ari hari amakuru twabanje kwakira noneho ayo makuru tuyakiriye tuyemeye gutyo bihinduka ubuzima tubayemo uyu munsi ubuzima bayemo bugendana n'ibihome uzi ibihome ibyo avuga mu bitekerezo yacu donc ibitekerezo bidundikira ibihome cyangwa byubaka nk'igihome tukagendera muri uwo mujyo ni nko kuvuga ngo wubatse igihome iburyo n'ibumoso ukagendera muri icyo aho mbese icyo gitekerezo cyamaze gutura muri we nicyo gihinduka igihome. Nandi gushaka kubwira ngo tekereza iyo wibwiye ko uri muri Kristo kunka tubwira umuntu wese yari muri Kristo haba hubatswe igihome icyo gihome kivuze ngo ubuzima bwawe bufata ishusho nyine y'umuntu uri muri Kristo kwa byizeho kuko kubitekereza byubaka ibihome impande zose ukabusa n'uwizirikiye cyangwa uwizingiye muri icyo kintu wemera si ibintu byose wemera ugashyira mu mutima biguhindukira ibihome uturamo so nushaka gusohoka hanze y'icyo gihome keretse gituwe hasi. Icyo gihome rero kikugose imbere n'inyuma ukaba muri ubwo buzima ngo ni igitekerezo ko tubwirwa ngo tugweta hasi bitekerezwa miri dufata miri bitekerezwa mu mitima y'abantu tukabigomora Kristo ariko bibundi abyita ni bihome. Ibyo bihome rero nibyo ndikuvuga ngo iyo wibwiye kuri muri Yesu ukemera kuri muri Kristo nacyo gihinduka ikindi gihome. Icyo gihome kirakuzenguruka maze ukabaho ubuzima bujyanye nuko icyo kintu wakiriye utekereza kimeze. Nyine utekereza hano rero umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. So iyo ngingo yo ko uri muri Kristo kandi ukaba icyaremwe gishya ni ingingo y'igitangaza ni ikiremwa Imana irebe igahita ivuga iti narakoze. ikiremwa kivanze nanjye ikingiki ni wo mucyo ikingiki niyo maboko yanjye ikingiki nakanwa kanjye ikingiki ni ishusho yanjye igaragara asuye waha uwo ni uriwe sinzi niba uri kubona iki nacyo kikudefinisa buriya nagurid nta gisobanuro cy'icyuri cyo wabona hanze ya Yesu. Muri Kristo ni wakudefinisa kubera iki muri Kristo uhita uhinduka ikiremwa gishya. Iyo uhindutse ikiremwa gishya ntabwo wambwira ngo icyo kiremwa gishya noneho ngo hari umuntu uciriritse ikiremwa gisanzwe ngo kiri kuza ngo kiri gukurikirana ngo kigatera ikiremwa gishya. Icyo ni ikihe kindi kiremwa kuko Imana izi ikiremwa kidasanzwe kimwe muri Kristo kiri muri Kristo kandi noneho Kristo aguhindukiye isi ubwugama aguhindukiye inzu aguhindukiye ubuturo aguhindukiye urugo aguhindukiye umudugudu w'ubuhungiro
aguhindukiye umusozi w'ubuhungiro aguhindukiye ikiruhuko imeze nk'uburyo abisereri bubakaga bagashyiraho inkike zigose umudugudu wa hanyuma izo nkike zigeze gusenyuka maze Nehemiya ararira kubera iki nkike zari protection kwari ukurindwa nkubwije ukuri ko Kristo niwe protection niwe gihome kigukingira aha ibyo bintu ujye ubyumva by'uburyo ari igihome kigukingira okay igihome kigukingira bivuze ngo uri muri icyo gihome nta kintu cyagisenye uyu munsi igihome dufite cyitwa Kristo iyo rero utemeranyije n'Imana uburo utemeranyije na Kristo utemeranyije n'ukuri k'ubutumwa bwiza ko uri muri icyo gihome ahubwo ugatekereza ibindi ubwo uri muri icyo kindi gihome uri gutekereza icyo gituma ninde muntu wabaha wakwakira wakwiyakira wakwemeranya n'uko kuri yarangiza ntabeho ubuzima ntabone inyungu ntabone ingaruka ntabone imbaraga zijyanye naho hanatuye bakundwa turi muri Yesu Kristo kandi wowe uri ikiremwa gishya niyagira ukuvangira ibya kera ngo abizane ibyo ntabwo bikora ibyo tuzabikoraho ariko nagira ngo icyo gifate kuri ikiremwa gishya believe it emeranya nabyo ubundi surahomba iki ariko kutabyemera uhomba byinshi ariko kwemeranya nabyo uhunguka byinshi uba supernatural nushaka kubyibwira ishuri ryombi uko ushoboye umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba bari icyaremwe gishya abari icyaremwe gishya umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya uko niko kuri nta n'ikizaguhindura guhera uyu munsi wa none reka bifate reka bicengere reka bikomere muri wowe reka bishinge imizi allow it to sink byemerere gucengera muri wowe byemerere gutemba muri we byemerere kukuzura byemerere ngo bikuyobore byemerere bibane bibe muri wowe byemerere bibe muri wowe ntutekereze ikindi cyose wibwire icyo kimwe gusa ubyibuke ubutumwa bwose buza buhakana icyo ubutumwa bwiza buduhishurira bwa Kristo Yesu havuze ngo ari ubuza navumwe the angelos angel maraika wari wese avumwe kubera iki kosa makuru meza nakwereka urukundo rw'Imana ruhishurwa muri Kristo Yesu nyamara rukiza rubohora ruvura rwimura rucungura ruhindura bikaba kandi bihagije ntacyo twongeraho ahubwo dukizwa nawe tugahinduka abahindwa bakijwe muri we wowe uri ikiremwa gishya kandi uri muri Kristo Yesu ibyo biraguhagije shalom shalom